Ya abantu mwese mukora betting twabazanye website nziza yitwa oyebet.com tubereza prediction enye buri munsi bazifite kuhiza ku kigero cya 90 kujana cyo gutsinda rero kugira ubonize prediction usabwe iki nta kintu usabwa rero ibico ni bya bindi ntago byahindutse fata bonoma yawe y'icyumweru ku 300 cyangwa se y'ukwezi ku 15 ubundi nawe winje mu bari wabinjiza amafaranga menshi cyane bayakuye muri betting ariko babikesha oyebet.com bitewe n'izi prediction enye tuba twabahaye rero nkuko murimo kugenda mubibona ayo mapari ndimo kugenda mbere kana yagiye atsinda mu bihe bigiye bitandukanye rwose hano kuri oyebet.com ibihamya birahari ibikorwa birivugira abayiganye rwose bagenda bayivuga ibirwa bitewe na n'uburyo bakomeje kugenda batungamo amafaranga babikesha oyebet ni siba kuba uri umunyamupira genda wandukure zino prediction tuba twaguhaye uzijyane muri betting ushaka zo sukarenye ushaka kujyuzandukura cyangwa se wandikemo izo ushaka byo uzajyusanga twabikure ntibisaba kuba usobanukiwe ibyo umupira ku bindi bisobanuro uratwandikira kuri zone imiro murimo murabona kuri za screen zanyu cyangwa se uce muri description y'inkuru usanga muri oyebet.com ubundi winjire Reka mbonero kubasuhuza kandi mbifurize ineza y'Imana mu byo mukora umunsi ku wundi kandi ubana natwe umunsi ku wundi ndagushimiye kandi uruwa gaciro kenshi cyane uruwo kuba twibana mu mpira mu Rwanda tukakubyira ngo bimeze bite amakuru arimo kugenda avugwa hirya no hino mu mpande zigiye zitandukanye ekipe ya Rayon Sports kuri uyu munsi wo kwa gatatu uraza kuba rwambikanye n'iraza kumenya ko iri buze kwerekeza mu matsinda rero mbere y'uyu mukino harimo haravugwa amakuru menshi byo ku mukino ba rero ekipe ya Rayon Sports ndetse n'abakunzi bayo hari inkuru nziza mugomba akumenya rwose ku mpande zombi bakinyi batatu b'iyi ekipe byavugwaga ko batari bugaragara kuri uyu mukino bagiye kuba bagaragara muri iyi nkuru kandi turaza kwibanda kuri Rayon Sports ndetse tunaje muri Rayon Sports y'abagore ekipe ya Rayon Sports y'abagore mu gihe APR Football Club yagarikwaga ubwo ni mukeba APR Football Club yagarikirwaga hariya mu Misiri niko ekipe ya sport y'abagore nayo yakomeza kugenda yikorera ibitangaza ndetse ishimangira ko ari ekipe ikomeye cyane ni umukino nyine wa ekipe ya sport y'abagore turi buze kugaruka twababwira ngo bimeze bite ariko nanone muri ekipe nkuru ya sport y'abagabo naho harimo byinshi tugomba kugarukaho reka ngusabe rero ubane natwe mu gihe kitarenze iminota icyenda yonyine ubundi twibanire ndetse nkuvire muzini muzi makuru arimo ravugwa muri ekipe ya Rayon Sports makuru menshi agiye atandukanye mu nguni zose tukagira tukubwira ngo bimeze bite haba ibyo twavunaguye mu nyingo z'ingenzi ndetse nibyo tutagarutseho turi hano kugira ngo tubavire imuzini muzingo tuguhereze ukuri kwa makuru arimo kugenda avugwa rero ni byinshi cyane rero ariko nanone reka nkwifurize kugubwa neza kandi wamaze kubukanda subscribe ndagushimiye uruwa gaciro kenshi cyane uruwo kubahwa yango uzajye wibanira natwe ku munsi kuni ni buto iri munsi ya video rwose ahagana iburyo bwa telefone yawe nimba uwahakanze ni byiza cyane uruwo gaciro kenshi cyane kandi uruwo kubahwa rero nyemerera twinjirane muri ekipe ya Rayon Sports duhere kuri ekipe ya Sports y'abagore mu gihe rero APR Football Club yigishwaga isomo rya ruhago hariya mu gihugu cya Misiri ikayiro mu nzove naho rwari rwabuze gica rwambikanye aho Rayon Sports y'abagore yari ihanganye na Inyemera Women Football Club n'umukino rero wabaye kuri uyu wa gatanu wasize hari tariki 29/2023 aho Rayon Sports Women Football Club yanganyije na Inyemera Women Football Club muri Super Cup ni mu gihe kandi mu Misiri naho rwari rwambikanye Pyramid FC yatsinze APR Football Club ibitego 6-1 mu mukino wo kwishyura w'ijonjura rya kabiri rya CAF Champions League dore ko umukino ubanza wari warangiye amakipe yombi anganyije Kigali ubusa ku busa rero ekipe ya Rayon Sports y'abagore niyo izakina na AS Kigali ku mukino wa nyuma wa Super Cup mu bagore uzaba kuri kuya mbere ukwakira 2023 kuko yaje gukomeza nyuma yo kwiyambaza penalty maze igatsinda ibitego bita igatsinda 5-0 za Inyemera Women Football Club ni gutyo ekipe ya sport y'abagore yaje kuba ikomeza abantu mukora betting mbararikiye kwinjira kuri website nziza oyebet.com ukafata zira prediction tuba twagwe ukazijyana muri betting ushaka na ugatangira ukinjiza amafaranga rwose menshi byibuze inoti y'icumi ku munsi ku kwezi nangahe si 300,000 300,000 ukubye na mezi 12 3,600,000 si ikibanza giciriritse ngaho mukomeze murire ngo ntago murimo kubona ibibanza ndetse n'amafaranga saka modoka ka make mu gihe kingana n'umwaka ubwo range ya make nguhaye kandi ukugenda ukura ugenda ubettinga menshi ndetse ukinjiza menshi ni prediction zigeza ku kintu cya 90% cyo kubazatsinda
abantu benshi bamaze kuba baherwe uturanye n'umuntu ubona ari munza ariko abayeho neza asohoka ajya kurotira amafaranga abantu benshi bamaze kumenya ahantu bagomba gukura amafaranga rero nange ndakurangiye oyebet.com ni website cyangwa uce muri description y'iyi nkuru abona amakarinki ka oyebet.com bakandi ufata abonoma y'ibihumbi 3 ku cyumweru cyangwa se ibihumbi 15 ku kwezi ubundi ibintu bigende neza naringize ngo mbarabure rubyiruko bagenzi banjye ndetse ntawuhejwe ari we wese byagenda neza ku bindi bisobanuro cyangwa se ikibazo turaduhamagara cyangwa twandikire kuri iyo nimero murimo murabona kuri za screen zanyu ni nako kandi tugomba kwiyumvira indirimbo nziza ya Twizeye Imana Donatien ndagusuhuje cyane ufite indirimbo nziza rwose y'igitangaza indirimbo ntigeze numva ifite icyo bita beat mukomeze muyishakire kuri YouTube channel ya Twizeye Imana Donatien ndetse uje aho uca wandika ubutumwa kuri iyi nkuru uraza kubona muri link y'iyi ndirimbo maze uyiyumvire rwose ndirimbo tugomba gucuranga rwo sport yageze mu matsinda reka twinjire muri Rayon Sport y'abagabo rero mbere yo guhura na RR Bengazi mu mukino wo kwishyura w'ijonjura rya kabiri rya CAF Confederation Cup Rayon Sport rero yagaruye abakinnyi bari batatu bari bafite imvune mu mukino Rayon Sport iraza gukinamo na RR Bengazi yo muri Libya kuri uyu munsi wo kuwa gatatu tariki 30 Nzeri ku isaha y'isaa 12 kuri Kigali Pere Stadium amakuru yizewe ijana ku ijana Vrite TV twamenye nuko Rayon Sport iri bube yagaruye abakinnyi batatu uhereye kuri Hakizimana Adolphe wagiriye ikibazo ku mukino ubanza agakurwa mu kibuga hakiri kare cyane ndetse yanasohotse arira ubigaragara ko afite agahinda gakomeye cyane Adolphe rero ubu ameze neza imyitozo yarayikoze ndetse n'umutoza akaba avuga ko ari we nubundi azabanza muri irizamu undi mukinnyi Rayon Sport yagaruye bidasubirwaho ni rutayizamu umunyasudani ukina aciye ku mpande Edi Mugadamu Abakari Mugadamu atarakinye uyu ntabwo yigeze akina umukino ubanza kubera ikibazo cy'imvune uretse aba bakinnyi amakuru avuga ko kuri uyu mukino umunyamaroke Yosef Rabe nawe utarakinye umukino ubanza kubera imvune nawe agomba kugaragaramo umukino ubanza ikipe ya Rayon Sport yanganyije na Al Hilal igitego kimwe kuri kimwe mu mukino ubanza nawo wari wabereye kuri Kigali Pele Stadium ubu Rayon Sport irasabwa gutsinda cyangwa kutinjizwa igitego ubundi igahita igira mu matsinda ya CAF Confederation Cup ku nshuro yayo ya kabiri nyuma yuko ibikoze mu mwaka 2018 ibikora muri iyi ekipe Rayon Sport hari abakinnyi bayirimo na n'ubu ngubu bari bayirimo nyine icyo gihe yerekeza mu matsinda harimo Ishimwe Ganijuru harimo Master ndetse na kapiteni w'iyi ekipe Rwatubyaye Abdul rero barabizi kugira mu matsinda uko bimera rero ni byinshi bemerewe abenshi bavuga ngo ni prime y'ibihumbi 600 by'idolari yiyongeyeho inoti y'igihumbi cy'idolari zikaba miliyoni zirenga gato zirindwi z'amafaranga y'u Rwanda nka prime ni byinshi birimo kugenda bivugwa kuri iyi mihanda mbere y'uyu mukino ariko muri ibyo byinshi nyine tubagirirayo tukababwira bike cyangwa se mu byo twabaje kumenya cyangwa se mu byo twashunguye tukamenya ko ari ukuri tukabibagezaho ni byinshi umutoza yakaniye aryamiye amajanja amatike ubwo twavuganaga amenshi yamaze kuba sold out by'umwihariko amatike yahasanzwe se yumva bitanu yaramaze kugenda arangira ku munsi w'ejo kwa gatanu mukomeze mbwire ibyo